utunganyirizwamo umuziki muri Kigali kanuhere Ruth Christmas uzwi ku izina rya Chris Neat arakora akazi kadasanzwe kamenyereye ku bagore n'abakobwa bo mu Rwanda producer nk'uko babyita mu ndimi z'amahanga afasha runini mu gutunganya umuziki no guhinjyana indirimbo z'abahanzi nize ku nyundo kuva 2016 ngezeyo rero nasanze yo donc hari ibintu byinshi byo kwiga harimo na music production ariko nakuze nshaka nyine kuba nakora ikintu runaka kidasanzwe wenda kugira ngo gishobora gutanga support muri societe nyarwanda nyuma yo gutunganya ibijyanye n'injyana afite icyumba yakiriramo umuhanzi akamufatamo amajwi ari nako ahindukira akayahuza n'injyana y'umuziki bikavamo indirimbo kanuhere Ruth Christmas avuga ko uyu mwuga umufatiye runini mu buzima bwe ngomba gushaka amafaranga ikindi cya kabiri ni ikinumva yuko nanone ngomba kuba umuntu n'umwana wanjye azigiraho gukora cyangwa se azakura ari proud yuko ndi mama we. Fiona cyuzuza umuhanzi kanuheri yatunganyirije indirimbo avuga ko uyu mugore ari urugero rw'intera y'igihugu kigezeho kudaheza abana bacyo mu mirimo avuga ko yari icyitegererezo mu bandi bagore kuko ari we wafashe ya mbere mu kwinjira mu kazi ko kuba producer yanteye imbaraga kwanza ibintu akora ari n'umukobwa muri rusange ni ibintu ni nawe wenyine wa mbere mu Rwanda n'umukobwa wenyine ari unique naravuze umwihariko afite nibaza ko nta n'undi mu producer ndabona ufite kwanza Rukebesha muhanzi twasanze yaje gutunganyisha indirimbo avuga ko kuba mu ndirimbo ze harimo indirimbo yakorewe n'umugore ari ibintu bimutera ishema kandi yishimira cyane naramukurikiranye menya amateka ye menya aho yize si ibintu yatoraguye mu muhanda ni ibintu yize ni ibintu yakoreye haraniye ya nkomeze binsaba ko nza muri studio kumureba nsanga afite ama product arenze n'umuhanga arashoboye arabizi kanuhere Ruth Christmas avuga ko mu gutangira yari afite impungenge nyinshi zitandukanye ndetse n'abamucaga intege bari benshi ariko ntibyigeze bimubuza gukomeza ngo kuko we yifuzaga kuzaba umuntu udasanzwe bityo nawe yagombaga gukora ibidasanzwe ubu akaba yishimira aho ageze kandi bikaba bimutera ishema so impungenge zo nari zifite nyinshi cyane ariko nkavuga kubera ko mbishaka kandi kubera yuko numva ko bindimo ngomba kubikora ikintu nishimira cyane nuko umuziki ntunze ibyo ni ibintu nishimira Alpha Rwirangira umuhanzi nyarwanda uri gutegura album ye y'indirimbo zaririmbiwe Imana avuga ko yabonyemo ubushobozi Chris Neat bikamutera kumwiyambaza ngo amukoreye album ngo kuko yabonye ashoboye bityo bimutera gukorana nawe kuri we kandi ngo nishema kuzumvisha abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga umuziki wakozwe n'umugore nyarwanda so ndifuza ko n'umukobwa wanjye azakura arebera kuri Chris Neat azatinyuka kumva yuko akatari akazi k'abagabo akari akazi k'abagore ari akazi twero kuba yaratangiye iyo ni history yakoze ni amateka mu mateka nyarwanda kandi ni ikintu gikomeye abazi impinduka nyinshi support irahari government iraba supportinga leta yacu yahaye uburenganzira yahaye power abagore ibaha umwanya so niba dufite abayobozi mu nzego zitandukanye ndere no muri industry y'umuziki birashoboka Chris Neat ni urugero Chris Neat azaba umproducer ukomeye so niba Chris Neat ashobora gutinyuka abandi muzatinyuke bizashoboka kuri Chris Neat ashishikariza abagore n'abakobwa gukura amaboko mu mifuka bagakora bagateza igihugu cyabo imbere bagakoresha amahirwe bafite ikintu cya mbere kinagomba kurwana nacyo cya mbere n'ubwo bwo bafite muri we uko ubwoba nibwo bwa mbere butuma utagera ku nzozi zawe kumva wowe ubwawe wipinze ni wipinga abandi ni bagupinga uzahita ugenda kabisa kuko basi y'abandi baguca intege wowe wiha imbaraga icyo gihe urakomeza nababwira kuko bagomba kwikuramo ubwoba kwikuramo kumva ko badashoboye ikintu umva ushaka cyose icyo wumva ko wakora mu bitekerezo byawe wagikora so ikibura no gutangira ukagerageza Kera mu Rwanda abagore barabo mu rugo ariko kuri ubu leta ikaba yarabatinyuye abagore bakaba bari mu nzego nyinshi zitandukanye Chris Neat akaba ari umwe muri bo watinyutse akaba ari uwa mbere mu producer b'abagore mu Rwanda kuri ubu bakaba bageze ku rugero rushimishije Ange Gaga I Kigali